Okay, bavandimwe, dore twaguze n'izindi mbata. Kubona ko iki kimaze hafi amezi 2 n'igice, turi kugira ngo dukomeze tucyorore, ibintu bigende neza. N'ubu ni ubworozi bw'imbata za kizungu. Kubona ko ari ubworozi bwiza rwose, zirya ibigori, nta na kimwe zijya zirobanura, ziba zimeze neza. Ndetse kubona ko ari imbata nzima kandi nziza. Ni imbata nziza kandi zirya n'ibigori. Kubona ko ari imbata nziza zirya n'ibigori rwose, ntacyo zitwaye. Nabagira inama yo korora imbata ndetse se cyangwa se n'ibindi, kuko imbata nayo iri mu bintu byororoka vuba kandi bikihuta gukura. Ubu izi zimaze, iyi nini irimo iyi ngiyi imaze hafi amezi 2 n'igice, izi ngizi nizo zifite amezi 2. Muri kubona ko zijya kungana, zimeze neza, nta kibazo. Ubwo rero twababwira namwe mukazorora imbata, kuko imbata iri mu kintu cyoroshya ibijyanye no kuba wabona inyama. Twabashishikariza rero namwe kuzorora kandi mukomeza kurushaho gukunda ibintu by'iwacu. So uri kubona ko zihita zijya kunywa amazi zikayanywa, kubona ko zihita zigira icyaka zikajya kunywa amazi. Ni imbata nziza rwose zitagira icyo zibaye, kandi nawe wazorora, ntabwo bigusaba igishoro, ntibigusaba iki. Kubona ko ibyatsi zirabirya, iyo warunze hamwe zirabirya, ntabwo baba ngo ni ibiryo ngo cyangwa se nubwo waba udafite ibiryo, pfa kuba ufite amazi naho zisagurira, imbata wazorora. Dukomeje kuba tubashimiye uko mudahwema kudukurikirana, tubashishikariza gukanda subscribe, like ndetse se na comment kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza. Kubona ko zinywa n'icyondo rwose nta kibazo, kubona ko ikintu cyose zirakibona zikagikoresha, umva ubwo ibiri kunywa icyondo, kuko imbata iyo itabonye icyondo ngo yisagagure mere neza, nta kintu ushobora kuba wayikoresha. Ubwo rero muri make nabwiraga mukomeze kuba mwakorora imbata kandi neza. Tubaye tubashimiye, murakoze. Ariko tutari twagenda, twabwira ngo turi kubategura n'ikindi kiganiro kiri hejuru cy'ubworozi bw'ihene, namwe mwakongera nacyo mukakireba kandi mukaduteza imbere, cyangwa se mukaba mwatwunganira no ku bindi bitekerezo ku biganiro twakomeza tubakoreraho, kandi murakoze. Mbashishikariza bakana subscribe na like, share na comment, kandi mugakora ku nzogera uko mumaze gukora subscribe kugira ngo ibiganiro bijye bibageraho 5 kuri 5. Sawa, ciao ciao, murakoze.